ikibazo cyanjye kiragaruka muri Kongo ko ni twese turahangayitse nk'abanyarwanda umugaba mukuru wungirije w'ingabo za Kongo General Chiwewe Apito Chiko yitangarije yuko amaze iminsi azenguruka mu bihugu bya SADC kugira ngo intambara y'u Rwanda bayitsinde kandi wumvise n'amagambo amaze iminsi avuga y'abari president nubwo bifashe nk'aho ari imikino yivugiye ku giti cye yuko ari wowe kibazo cy'umutekano muri Afrika wareba iby'abandi bose babajije nkabona yuko tuyifata nk'aho ari ugukina ariko wenda bikaba ari na serie ese twaba twitegura yuko tujye guterwa na Congo kuko banavuze ko bashaka kutwanexa tukaba intara ya munane murakoze mwadusuza kuri ibyo mukaduhumuriza cyangwa se mukaduteguza tukitegura reka mpere kubahumuriza nicyo kiri important nicyo cyangombwa nicyo gikuru ibyo bwabyo ntaho mbona bishingiye ntaho mbona yashoboka so nushaka uryame usinzire wicuye wiyongere ibyo ntabwo ari ikibazo ibyo umuntu umwe yaba yaravuze muri Congo ibyo afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka kuvuga ntabwo bivugwa byose biba ari ukuri icyo nzi ni uko SADC ishobora gushaka gufasha ahubwo nayo mu gukemura ikibazo cya Congo ariko icyo nakubwira ni uko nka bya bindi iteka iyo udashaka intambara urayitegura so na iyo ushaka amahoro witegura intambara rero ubwo twe dushaka amahoro ibyo kwitegura twiteguye kera y'ubumwe uyu munsi turi kuwa gatandatu tariki enye z'ukwezi kwa gatatu umwaka ni 2023 tukaba tugaze muri studio za radio umwe turi kumwe na Bwana Jack Baraga mwa bamwe twumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe musuhuze abanyarwanda musuhuze abo bose bumva mu Kinyarwanda mu karere cyane cyane abo mu burasirazuba bwa Congo murakoze Bwana Francois kuba nanone duhaye umwanya kugira ngo tuganire bibazo byo mu karere k'iwacu hariya kandi ndabashimira cyane kuba mukomeje kwitanga kugira ngo amakuru atugereho kandi agere no kubari kudukurikira kuri radio ubumwe kandi nshimire n'abadukurikira kuri radio ubumwe murakoze Bwana Francois murakoze cyane Banyarwanda abanyarwandakazi tukaba tugaruse muri studio za radio umwe n'ubundi tukomeza muri gahunda zo gukurikirana ibirimo bibera mu karere k'ibiyaga bigari aho hari intambara irimo guhuza igihugu cya Congo n'igihugu cy'u Rwanda ariko u Rwanda rwo rukaba rwinjira mu iyo ntambara rukoresheje ikoti rya M23 ariko nk'uko twakomeje twatangiye tubivuga kuva mu kwezi kwa kabiri twababwira ko ari RDF hari Kigali bagumya kugenda bahakana ngo ntago ari bo ariko Amerika ntiyahwemye kubabwira iti Kagame na RDF muve muri Congo bidatinze community europeine yose iti Kagame va muri Congo rwose none aho ibintu bigeze turuze kureba ese bihagaze gute umuryango w'ibihugu by'Uburayi urimo wavugaho iki ko tuzi abanyamerika bahagaze bo batangiye kuva kera rwose bavuga bati Kagame RDF muve muri Congo ibyo mwakoze kera twarabashyigikiye n'ibyo turabashyishira n'icyo ariko this time ntabwo bikunda mutaduhaye process abagina wacu ibi ntabwo bizakunda ariko iyo twongeye kubyibuka neza twibuka ubwo sena yandikiraga Paul Kagame bati washimuse process abagina wacu ariko uzirengera ingaruka z'umubano twari dufitanye ariko kuba udukoze mu jisho ukadushimutira umuntu ugashyiraho nako gasuzuguro kugeza ubwo State Department Secretary of State wa Amerika yaje mu Kigali rwose mu kinyabupfura cyinshi agira ngo bagaruke kuri rezo
ariko bari abagabo ba Kigali bakagumya kwihagararaho ya manyama ya Kagame mwese murayazi niyo agiye kumubyarira amazi nk'ibisusa ntushobora gusuzugura Amerika ngo umve kuzagira amahoro ibi byose birimo kumubaho aho turimo kubona birimo kumusenyukiraho byose byo yarubatse bya binyoma ya narrative ya genocide yashatse i Burundi kanga agashaka kwizana muri Congo ibi byose tubona ko abanyamerika babetesheje agaciro kubera ko barimo kumubwiza inani na rimwe nituza kuva aho ngaho tubuze kureba uruzinduko rwa rwa Macron i Kinshasa ese bimeze gute ko abakongomani bariye karungu bati nubwo umanukanye n'abashoramari 150 harimo n'umuwa kabiri mu bantu bakize ku isi niba utadukishije umuntu bita Paul Kagame kubera ko ari we umufashe akaboko kuko turabizi twese ko akagozi gafashe Kagame kakanya ni Macron n'u Bufaransa akongomani nabo barabimenye bati Macron niba ushaka business natwe ugomba kudukiza umuntu bita Paul Kagame na RDF yiwe bigaragara ko uruzinduko rwa Macron i Kinshasa n'uruzinduko rurimo ibibazo bikomeye cyane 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 ko tuzi ko abafaransa bahagaze nabi muri Afurika aho muri za Centre Afurika za Mali za Burkina Faso barimo kugenda bamaganwa baramutse baruzinze cyangwa babuze Congo ibibazo byazavuka ariko reka tugaruke ku kibazo cya Paul Kagame na RDF mu ntambara bateza muri Congo baba masi bihugu bari baramushyize ku ibere bakamufasha kwimakaza ikinyoma nibo batangiye kugenda babishyira ku Karwanda reka dusabe muri studio badushyiremo ibyarimo bibera mu nama y'abadepite ba Communauté Européenne aho bose mu bavuga bati Kagame n'agakino ke na RDF enough is enough agomba gutanga amahoro kandi agomba kugenda ont régulièrement cédé à la propagande de Paul Kagame. Il n'est donc pas étonnant que ce dernier se sente aujourd'hui tout permis. Il l'a prouvé en continuant à armer une milice qui terrorise la région du Kivu, le M23. Tout le monde est désormais convaincu de l'ingérence militaire du Rwanda dans les affaires de la République démocratique du Congo. L'Union européenne, la France et d'autres puissances ont exigé que M. Kagame cesse enfin sa politique hostile. La terreur devant le groupe M23 provoque des déplacements de populations massifs. 5 millions de Congolais ont déjà quitté la zone depuis 10 ans. Le M23, bras armé du Rwanda, participe donc à une nouvelle déstabilisation en République démocratique du Congo, un pays qui n'a pas besoin de difficultés supplémentaires. L'Organisation des Nations Unies est présente dans le pays depuis des dizaines d'années. La guerre à l'est de la République démocratique du Congo n'a pourtant jamais cessé. Les paroles du pape François, qui était en visite dans le pays il y a quelques jours, résonnent tout particulièrement. Il nous disait « Retirez vos mains de la République démocratique du Congo, retirez vos mains de l'Afrique, cessez d'étouffer l'Afrique. Elle n'est pas une mine à exploiter, ni une terre à dévaliser. » Tout le monde sait bien que le Rwanda s'enrichit notamment grâce au commerce illégal de ressources exploitées illégalement en République démocratique du Congo et notamment dans la région du Kivu. Ainsi, nous voyons bien que sans une pression internationale forte exercée sur le Rwanda, celui-ci ne cessera absolument pas de participer à la déstabilisation de l'Est de la République démocratique du Congo. Alors que session après session, nous nous indignons des ingérences étrangères en Afrique, il est temps de nous interroger sur nos erreurs qui précipitent les États africains dans les bras d'autres puissances. Gana Jack Balake wumvishije imwe bitambuka muri paruma cyangwa mu nteko nshingamategeko ibihugu by'Uburayi aho noneho batangiye kuvuga Paul Kagame mu mazina ko ibikorwa byiwe byo kujya gusahura Congo guteza intambara gushinga imitwe kugira ngo akomeze gusahura igihugu cya Congo abifashijwemo n'abirahugu bikomeye aho noneho bigaragara ko amaherezo ya Kagame n'ingoma ye bishobora kuba byerekeza ku musozo ko tutaramo kubona Kagame adafite Congo adasahura Congo ba bandi bamushyize ku butegetsi yakuba atakimukeneye akazi bari bamukenemo bigaragara ko kamaze kurangira ibyo ari byose ari igihe cyo kugenda ariko we asa nkaho atemera ko kontra yari yarasinye yarangiye ni kimwe abitubwiraho
irangaje itangiye kuvuga ko atari ko yari imeze yaba ari yaba ari amarembera y'ingoma ya Kagame byaba bica amarenga ko Kagame ari umugenzi bishatse kuvuga iki ko turimo kubona bya bihugu byahigiye Kagame mu binyuma byiwe ari byo bitangiye noneho kuvuga amazina y'imbwa mu mazina kuvuga imbwa mu mazina yazo ibi bishatse kuvuga iki Murakoze bwana François. Urabona iyo ikintu kimaze kurambiranwa, sinzi nuko uko babivuga mu Kinyarwanda, mvuze mu Kinyarwanda cyiza, niko bigenda. Donc buriya bamaze kumurambirwa, kandi intambara iyo ari yo yose nta muntu ushobora gushyigikira intambara iramyaka yose n'izabaye zose ku isi uba twamenya intambara uko zimeze urumva yaba ari intambara Première Guerre mondiale ntiyarenze imyaka itandatu ni Deuxième Guerre mondiale nayo ntabwo yarenze imyaka itandatu ariko hariya muri kara karere k'ibiyaga bigari byo muri Afurika urabona ko intambara imaze hafi imyaka 30. Donc umuntu wari wese muzima ntabwo ashobora gukomeza kwihangana cyangwa se kwicara ntagire ikintu avuga surtout iyo ari abantu bafite ubutegetsi cyangwa se pouvoir politique ngo mu bihugu bibiri bya demokarasi nibahaguruke ngo bavuge ijambo bafate ijambo ku byerekeye iriya ntambara imaze kwica abantu barenze miliyoni n'aba déplacés de guerre barenze nabo bari muri za miliyoni rero kuba bariya batangiye guhaguruka kugira ngo biyame Paul Kagame nuko bigezaho umuntu adashobora kwihangana nanone ko byakomeza kumera kuriye urabona ko Europe iri kure cyane ya Afrika ibera muri Afrika abenshi ntabwo babe kubageraho ariko kubera ko batangiye guhaguruka kuri no kuba ko bitangiye kubageraho ikibazo kiri grave bwana François abategetsi bacu bo muri Afurika bafite ingeso mbi ni ingeso yo guhora bava ku butegetsi iyo ibintu bimeze nabi cyane kandi nko kubizi bwana François souvenir yanyu mufitiye umuntu niyo ugumana rero Paul Kagame akeka yuko wenda muri histoire muri amateka y'u Rwanda abantu bazibuka ngo yubatse etage yubatse hotel kanaka no abantu byo bibuka ibyo bita mu cyongereza behavior imyitwarire y'umuntu ukuntu yabanaga n'abandi kunafata abandi donc byose bijyanye na comportement y'umuntu nibyo umuntu agumana impamvu ushobora gukorera umuntu imyaka yose byiza ibyiza uri kumukorera byiza ariko umunsi umukamukorera ikintu kibi ukabona yibagiwe byose wamukoreye niho rero Union Européenne na Amerika igeze aho ivuga iti Kagame ibyo uri gukora ntabwo ari byiza dore désastre umaze gukrea muri region de Grand Lac reba impunzi ziri muri ako karere urebe n'abantu bamaze gupfa kubera iriya ntambara akaba ari yo rero mpamvu amajwi ubu ngubu urikumva atangiye sakuza muri Amerika no muri Europe nk'uko murambo bivuga bwana François ntabwo
kwa kongera gusupporta indi myaka yabari umwaka cyangwa se imyaka ibiri situation ikimeze kuri ntabwo dushobora kongera rwose kubisupporta ni mpamvu yaba ari in Europe n'ubu ngubu yaba ari na America yaba ari twebwe twese turi gukora ko dushobora kugira ngo amahoro agaruke muri karakarere ubu umuntu wese arabizi impamvu abasirikare b'u Rwanda bari muri Congo bazi yuko ari kujya gushakayo amabuye y'agaciro nta kindi kimotiva guverinoma y'u Rwanda atari icyo muri izo ntambara rero muri iyo ntambara hari n'abandi rero baba bizanyemo baje guprovoka indi ntambara ari ntambara y'amoko batazi inkomoko iyo ntambara yindi nabuze iyo kujya gushaka amabuye y'agaciro muri Congo ukabona rero birivanze iyo rero byivanze kuriya consequence ni iyihe ni biriya turi kubona bwana François hariya muri Kivu abantu bari kwicwa nk'ibimunyo abantu bari gupfa badapfuye d'une manière naturelle ariko bari kwicwa n'abandi ukibaza ibyo bapfa ukabibura ukanga undi muntu kubera ko ari mu yindi etni donc iriya ntambara Kagame yazanye kuva bayitangira muri octobre 90 kugeza n'ubu ni ntambara mbi mu ntambara zose mbi zibaho ku isi ni nk'iriya Kagame yazanye sinzi nawe ubwe nimba abirealiza ariko gukreya situation nk'iriya mu baturage yuko abaturage bangana bikambuka n'umupaka bikagera no muri Congo aho ugera bakavuga ati ngo nta munyarwanda dushaka nanone muri Congo urumva ubumaze gukreya iki urumva legacy yawe izaba ari iyihe ubwo Kagame aho aba ari yumva yuko hari umuntu muzima keretse agatsiko ke uzaza ugenda mu muhanda yaba ari muri Congo yaba ari muri Europe babonye ko n'amashati ya ntuza ya ari amamayo ya ntuza ya Visit Rwanda batangiye kuyatwika iyo uri umuntu ufite sagesse hari igihe ugera ukavuga uti ngo hari ibintu ngomba kureka ariko yaba ari Europe yaba ari tazi niri kubona ko Kagame ntabwo ari kumva ibyo bari kumubwira kiriya gihugu cy'u Rwanda gifite icyo bita navuga ni nka privilege bagihaye kubera ibyabaye muri 94 muri muri la genocide yabaye en 94 ikaba ifite nka sinzi ukuntu nayita ikaba cyarabaye nk'igihugu intouchable kubera amateka yacyo yo muri 94 ariko ntabwo ari cyo cyatuma Kagame akomeza kwitwara kuriya n'abantu bagapfa kuriya rero niyo mpamvu amahanga rero nayo utangiye kubona ko atangiye gufata deposition yo kugira ngo mwumvishe yuko ibyo ari gukora atari byo kandi atagomba kubikora none bwana Jack barakukira aho hantu twarabibonye bakimara gushimuta Paul Rusesabagina abasenateri bandikiye Kagame bati dusubize umuntu wacu niba ushaka amahoro abadepite nuko Blinken ubwe yigiriye i Kigali ku kibazo cya Paul Rusesabagina
Kagame yikubita mu gatuza ati ntawe nzabaha amubwira batoke nta kibazo uzirengera ibyo ukora byose bahagumije kuvuga bati Kagame na RDF muvane muve muri Congo Amerika nicyo gihugu cya mbere cyatangiye kwamagana Kagame na RDF muri Congo ariko twatora na community européenne nayo mu ijwi riranguruye bati Paul Kagame Nera DF yiwe harageze ko tuyifatira ibihano ikava muri Congo ibi ntabwo byabeshaka kwerekana amarembera y'ingoma ya Paul Kagame ko ubu buryo abanyaburayi barimo bamuvugamo mazina bati Paul Kagame harageze ko tumuhagarika ku mabi yiwe arimo gukora ahubwo tugasaba imbabazi abakongomani kubera ko twarebeye kubera ko ingufu yazivanye muri twe ibintu bishatse kuvuga iki ubutegetsi bwa Paul Kagame ko tubizi ko abanyarwanda agomba gusobanukirwa ibirimo bitambuka kuko Kagame iyi ni village nikorosi rikomeye Paul Kagame na click yiwe barimo kunyuramo kandi kuzarikata bizabagora kuko nta break bafite nta feri bafite Bwana François nkunze kuvuga yuko Paul Kagame ameze nk'umuntu wicaye ku rwembe ujya imbere ugakomereka ugasubira inyuma ugakomereka wanatubwiye ko Paul Kagame ameze nk'umuntu ukoze agisida y'igare kwihagurutse bagura ufite isoni ureba iruhande n'uruhande ko nta muntu ukubona nk'ibyo rero we yaragunze ufite yaguye ku igare rero wishyize mu mwanya we nta n'umuntu wabyifuza kugira ngo yishyire mu mwanya we yagumbye kureka amarorerwa ari gukora nkuko nabivuze bwana François abantu bibuka ikintu cya nyuma wakoze abantu bibuka ikintu cya nyuma wakoze iyo wakoze kibi nicyo bagumana iyo wakoze icyiza nicyo bagumana Kagame yagombye kuvuga ati to France akababaro nk'abaturage dega maze gukora muri kara karere ukuntu abantu batangiye kwirevolta against me njyewe Paul Kagame je depose hagire undi muntu ushobora gufata iki gihugu akakijyana mu yindi direction icyo gihe yaba afite courage kandi akagirana esteem yaba icyo gihe rero yaba avuye kuri rwa rwembe navugaga ariko gukomeza kuriya ntabwo bizafasha yaba ari we yaba ari umuryango we politique dans le futur nta kintu ubu bwana François nakubwiye yuko iriya ni intambara ya nyuma ya Paul Kagame uruvuga uti swat azayivamo yabaye marshal cyangwa se aba azayivamo yabaye indi yapfukamiye Felix rwose atari na Felix gusa n'abanyarwanda bose n'abandi bose abenshi
ariko ntegutekereza igihugu kirimo abajenerali 56 bakuru ntazi umubare amajoro ntazi umubare akabajyana guhangana na sikoyi mu misozi ya masisi nk'intama nk'ingurube ibyo bishatse kuvuga iki hano tujya tuvuga ngo muri kamere y'umunyarwanda harimo n'ubugwari aho umuntu ashora abantu mu bintu nka biriya by'ubwiyahuzi abibo babibona nabo babireba nk'uyu munsi ku rugamba hari abasirikare ba RDF 86 bitanze bigize imfungwa z'intambara kubera iki umuriro wabanye mwinshi abo ni abana ba rubanda turimo tuvuga twibaza tuti igihugu gifite abantu bafite ama PhD gifite abaminisitiri gifite abadepite abajenerali 86 umuntu apima ibiro 70 akabajyana mu ntambara nk'imwe exactoma Hitler yajyanyemo abadage Bwana François Kagame ni système. Ni système we yashizeho ku buryo ubu ngo nakubwira ko iyo système iri muri pilotage automatique. Iri muri ijyana. Abo bajenero uvuga bari kuri orbite. Bari kuri orbite kuri même vitesse. Kagame yabashizeho muri iyo sisitemu ijyana iri muri pilotage automatique. Rero kugira ngo iyo sisitemu ihagarare ifo ko nyirayo akanda kuri buto ya off igahagarara. Rero nyirayo natayihagarika azayituritsa iyo sisitemu kubera ko iri gukreya amadega nkuko tumaze kubyumva muri Union Européenne barimo baramwiyama muri Amerika barimo baramwiyama Macron yari intuza ikinchasa wabonye ukuntu bamwakiye ibyo bamubwiye uyu Paul Kagame yicaye abatekereza iki ntabwo Bwana François dushobora kuvuga ko dushaka ko abasirikare ba Kongo nta basirikare barimo nibiki iriya ntambara ntabwo azashobora kuyitsinda gusahura ntabwo ariko gutsinda intambara nimba ari yo direction we yafashe yo gusahura azi uko bizarangira it's clear Bwana François ufashe inzira y'amahoro. Ujyana n'ay'amahoro uyasanga imbere. Iyo ufashe inzira yo gusahura, uzasahura nabo bazagusahura. Ntabwo ushobora guhinga ibigori usorome amasaka. Izi kriti tike zose urukumva ubungubu izi ntuza zose urukumva ubungubu abantu bose bari kwite ni kubera ko il est en train de récolter ce qu'il a semé donc ari muri phase aho sagesse yagombye gukora akavanaho ego akavanaho ye ego ye akavanaho arrogance ye maze sagesse akayishyira imbere agafata des décisions par rapport yo sagesse Bwana François hari abantu bavuga ati ngo u Rwanda rufite arme ibiki rwose uzi Congo ivuze iti ngo ukoreshe force against u Rwanda nta muri histoire ibyaba ntaho byigeze bibi ibyaba no muri histoire n'ahantu bigeze babyandika ko Kongo ibona u Rwanda nk'umwana mutoya ureba gutyo ukavutse ngo nk'uyu ngo natangira kumukubitira hehe
ariko kuri Paul Kagame we yumva ari ibintu bikomeye kubera ko ari kumwe n'abantu bakomeye ari ntabwo ari gutyo bikomeza ukiri aho ngaho nkurikije ibyarimo bibera muri Paruma Europeenne aho bavuga bati intambara za Paul Kagame tugomba kumufatira ibyemezo kubera ko nitwe twayimushyigikiyemo ibi statement zikomeye cyane ariko aho abanyaburayi barimo kurira amarira y'ingona ngo akungumane bararenganye tureka Kagame abogeraho uririmiro ariko harageze ko tumufatira ibihano ibi bishatse kuvuga iki ku ntore n'abaraya bose bahisemo gushyigikira ubushotoranyi bwa Paul Kagame bamwe muri bakeya bo mu gatsiko babyungukiramo kuko babyubatsemo za Nyarutarama nibyo bubakama ayo maetaje yabo ari mu gatsiko muri famiye zimwe ariko mu nyungu z'abanyarwanda ntabwo tubibona bwana faso na urunubishi byo byamye mwavuze nabaye coupé ene muvuga ni bishatse kuvuga iki kubona abanyaburayi none batanye kuvuga bati uyu Paul Kagame kwamukingiye ikibaba hari byinshi yakoze turirengagiza ariko harageze ko duhagarika aya mabi yiwe ubushotoranyi bwiwe kuko abaturage ba Congo bakeneye amahoro bwana François urabizi nta utsinda igitotsi ushaka kwihagararaho umunsi wose ukagira za insomni ukagira iki ariko igitotsi kigera kikagufata Paul Kagame ashobora gukina imikino yari yose ari kugira ibyo byose akabikora ashaka kwerekana ko ari umuntu w'igitangaza ko ari umuntu ushuzi kurwana uzi ku w'umunyabwenge we byose ariko igihe kiragera aho iyo bantu bamaze kurambirwa behavior nka ziri gatangira zira ni za premise rero urabizi iyo igitotsi cyo kugufata utangira kucyumva ubona za sinye ukabona amaso atangiye kugira kiriya ni igitotsi kigiye kumufata zira ni za premise ziri kwerekana ko c'est la chute du faucon. La chute du faucon noir. Donc, igihe cye kirageze yuko yumva yuko atagomba gukomeza muri iyo direction. Abantu bose aho bari wibuke bwana François imyaka itatu ya 3 ans tukarabivugaga ariko bitari kugaragara bavuga bitari kugaragara tukuba ibi bintu biri kuza gutya na gutya na gutya ariko ubu nta hantu muri Afrika Paul Kagame ashobora kujya nibamubaze ibyo muri Congo n'abantu kuntu bari gupfa n'ukuntu bari gusahura muri Congo donc les signes zirahari zirekana yuko turi kugera à la fin ya règne ya Paul Kagame muri karakare niyo mpamvu rero uri kubona aba bategetsi bose bari hanze yaba ari muri parlement ya Union Européenne yaba ari muri Amerika yaba ari muri New Africaine yaba ari mu Rwanda yaba ari Kinshasa
bari kumubwira ati ngo Paul Kagame rekeraho ariko mu myaka agezemo yagombye kubyumva kandi agafata indi direction kubera ko direction arimo urabona ubu ngubu amaze kugwa ku igare ariko ubutaha azagonga urukuta kandi Bwana François uri kugara ukagonga urukuta ujye ureba igare ukuntu bari bimeze n'umuntu nawe ukuntu ameze igihe ni iki none Bwana Jack Balake ukiri aho hantu uyu munsi twahoze tureba intambara yabaye ahantu bita ni ku musozi ni ku musozi ni Buhimba ni Buhimba Kahimba sinibuka neza aho FARDC zinjiraga mu birindiro bya RDF twabonye imirambo myinshi cyane y'abana b'abanyarwanda ya RDF M/23 bimwe biragaragara ko FARDC noneho zarupri taktike bazivuyemo ahubwo noneho barimo kugaruka kwisubiza uduce twose bari barafashe hari imbaraga turimo tubona hari gukubitwa turimo tubona uyu munsi nawe nkubwira ko hari 46 bitanze donc bitanze nk'imfungwa z'intambara kubera umuriro wari wamereye nabi hariya muri Masisi ibi bintu turimo turabibona hano mu byerekeza intambara hagati y'u Rwanda urabona hari kizayibuza cyane cyane ko turimo turabona ko Kagame mu bwiyahuzi bwiwe nk'uko Félix yamubwiye ati suti fasuza aba wiyahura ariko turimo turaba tugasanga FARDC noneho ya faze ya repli tactique barayivuyemo ahubwo noneho bagarutse muri offensive kandi mu buryo buri determine bigaragara ko twabonye ko no muri axe bunagana imirwano abo muri auto defense auto abakombata nabo barimo kurwana hasi hejuru aho bavuga ko destination ari bunagana wareba nirimo bibera hariya Masisi ukuntu strategikuma bamwe bagenda bigarura uduce twose nyuma y'uko RDF /23 barimo kugenda bagira perte yaba ari abasirikare n'ibikoresho byaje kumbabaza cyane ndebye kurya musozi aho FARDC yinjiraga muri defense za RDF abantu bahaguye nabonye umuntu umwafande yari ufite akabwa yapfuye ariko akabwa kamwe kamuri iruhande abasirikare ba FARDC bakanyuha bati bona kayimbwaka akabwa karango kaje kanze guta sebuja biriya bintu binyibutsa za ntambara za Vietnam n'abanyamerika niho twabonaga aho binjiranagamo mu madefense neza tubibona live ibi bintu izi imaje abanyarwanda babibona ukuntu RDF irimo yinjiranwa barimo bicwa kandi bicirwa mu gihugu cy'abandi mu gihe batenemera ko bariyo ibi bintu bishatse kuvuga iki mu minsi iri imbere ko intambara n'intambara ntabwo bazabihisha kuko abana bapfa ntabwo bazazuka kandi ko bigenda kose nkeka ko amafamiye azabura abantu benshi wenda bazabimenya nyuma y'izi ntambara zose ariko ubona iyi ntambara hagati y'u Rwanda na Congo hari ikizayiburizamo Bwana François abantu bari gupfa ari benshi muri iyo ntambara nuko abantu batabizi twe dukurikira turabizi hari gupfa abana b'abanyarwanda bo mu Rwanda boherejwe na FPR kuza kurwana Masisi za Rucuro abana batazi ibyo bari kurwanira bakabaforma hariya muri za Nyungwe no mu bindi bigo bakabazana bakabohereza hariya
kugira bajye kurwanira iki bwana François ko wewe ujya kurwanira bavuze ati ngo baguteye ko ngo nigeze itera u Rwanda ko ngo nigeze irenga umupaka ngo ujye gutera u Rwanda nigeze irenga umupaka ngo igiye kwica abaturage b'abanyarwanda none umunyarwanda w'umusirikare ava iwabo agiye muri Kongo kurwana yumva agiye kurwanira iki none se wajya kurwana intambara y'amabuye y'agaciro ukumva uzayitsinda nawe ubwawe uri chef d'état major ntubwire umusirikare icyo agiye kurwanira cyangwa se ukamubeshya ngo uri kurwanira kubera iyi mpamvu kandi nawe nta azi ko atari igicucu none se ageze ku rugamba yumva yarwana ate yarwanira iki bari abantu bose bari kwicwa kugira ngo Kagame akomeze akore business ze ese nta bundi buryo abantu bashobora gukora za business batanyuze muri ziriya nzira ko ubusisi butarwana n'ubufaransa ko ubusisi butarwana n'ubutaliyani n'ubudage n'ibindi bihugu kugira bakore business kubera iki twebwe muri Afurika tugomba kwicwa kurwana tukicana kuriya nk'inyamaswa kugira ngo dukore business hagati yacu ariko bwana Jack Barake barafina niba bavuze ngo akaboko kamenyereye kwica inkwari kamugahora gahamanitse ngo nta gatoki kamenyereye gukomba gahora gahimye nibyo rero nicyo kibazo dufite hariya muri kara karere kuba umuntu atumva yuko hari ubundi buryo biriya bintu bishobora kuba rezole ati ngo nzakwereka ko nzi gukora intambara ngo ari icyabiziho iby'intambara ngo ari icyabiziho biriya turi kubona hariya abasirikare bari kujya hariya ngo bapfira kuriya hariya nibyo bintu vuma abantu bakeneye iki gihe urubyiruko nibyo bari gukuriramo uzi ko hari abantu bamaze imyaka irenga 25 ari byo barimo ako nicyo kintu hari abantu bahoze mu gisirikare cya FPR b'abafandi bashoboye kuvayo tujya tuganira akakubwira ati bagenzi bacu twari turi kumwe nabo mu myaka 28 ishize baracyambaye za botine na biriya uniform tekereza kuba warwanya intambara za 90 n'uyu munsi wa nyuma y'imyaka 26 ukaba ukiri muri bya inifomu bya gisirikare na botine na bote ibi ni bitera kwibaza n'impamvu n'abajenero babo b'u Rwanda n'amapeti bamwe bagiye babona n'abanyeshyamba donc abashatse kugira ngo bamodernize arme yabo bave muri byo bunyeshyamba urebe ibyo babakoze kugeza n'ubu ngubu FPR n'abasirikare bayo baracya opera nk'uko baoperaga muri icyo gihe dore abana bavugaga ko batashye batashye iwabo dore ho batahiye ubu bari kujya kwicuka muri ra miferege muri ziriya zantu zahariya z'imasisi n'ahandi hose kwicwa nk'imbwa nk'inyamaswa ngo bari kudefenda iki wabonye imirambo yari iri mwirya defense fides yinjiragamo biriya bintu nayibonye birampahamura ndavuga ngo abo ni abana ba rubanda ariko biriya bidepite byicaye Kigali bitegereje sareri bari abadepite basenateri bicaye hariya bategereje sareri akabana ba rubanda ibintu barimo kubonera hariya muri Masisi biteye ubwoba bwana Jack Barak oya ntabwo nzi karifikasiyo twabihame
ntabwo ushobora kuba uri umuntu muzima ukaba umaze imyaka 30 uri muri biriya ukajya wohereza abana b'abandi kujya kurwanira muri biriya bintu hose bara umwe bari kuri front bana basirikare reba abaturage bari gupfira hari urebe abaturage bari gupfira hari ubusa urebe abari kwicwa tout simplement ko bari different donc urabona ko bwana François c'est tout à fait normal yuko Union européenne n'ibindi bihugu bihaguruka kugira ngo bibyire Paul Kagame ko agomba kurekeraho kubera ko twebwe tumaze iyo myaka yose ari iriya situation tuzi ariko ntabwo dushobora gukomeza kuyemera kuko tuzi ko atari situation yagombye kuguma ko imeze kandi tukaba tuzi ko hari ubundi buryo biriya bibazo bishobora gukemura akaba aribwo uburyo dushaka uburyo bwazana amahoro ubumwe n'ubwumvikane hagati y'abantu muri karakarayi ariko sinzi umuntu w'umutegetsi ugeze muri iriya myaka wanyuze mu bintu biriya byose yakomeza kwitwara kuriya agakomeza gutuma abantu bicwa kuriya kandi avuga ko aproteje abaturage ntabwo byumvikana ni contradictoire n'abantu nabo ari kumwe nabo ba musupporta muri biriya ari gukora nabo ubu ngubu nabo bari muri difficulty isi iri guhinduka ni gute abantu batabyumva ni gute abantu bakomeza gukora amafuti kubera ko kuzana kuruta bakagira amabuye y'agaciro Bwana François ntabwo ari ibintu abantu bakwibukiraho ntabwo ari ibintu abantu bakwibukiraho abantu bakwibukiraho kuri behavior yawe wari ufite impact wagiriye ku bandi ukuntu wagiye lifting abandi ukuntu wagiye ufasha abandi nta muntu ashimira nkaho u Rwanda ari wowe nyine urwubaka abantu ntabwo bashobora kuba 100% parfait ariko urebye ibyo abanyarwanda bakora baragerageje kugira ngo bakore ibyo bashoboye mu gihugu cyabo no kubashimira ariko akantu kakosa ubonyemo niko uba uri gushinga ukomeza ugira nk'aho ibindi byiza byakozwe utabibona ni gute se utateza intambara ahandi ukareba abantu bari kwicwa kuriya ntagire icyo ukora ariko bwana François igihe kirageze buri kintu kigira igihe cyacyo nkuko bavuga mu gifaransa il est minuit moins cinq nuko nabisobanura bwana François murakoze murakoze cyane ngira ngo rwose turangirize ku ngingo ya Macron i Kinshasa yayo byose abakongomani baramwiteguye cyane twabonye ko abakongomani rwose n'umujinya mwinshi bavuga bati amagambo twabonye utumva avuga ati nibyo Macron ayigiyemo kuvuga ngo Kagame agomba kuva muri Congo
bati byo ntibihagije agomba gufatirwa ibihano mugomba kudushyiza umuntu bita Paul Kagame mu karere kandi kongumana bati niba bakeneye business natwe ntago bizakunda Kagame akiri kuri babutegetse kuko turamuzi n'umwana akunda gukubagana cyane nimwe mwana bimufashijemo nimwe muziritse kuba ibi byose biba urugendo rwa Macron niki babitubwiraho mu gusoza tunasoza rwose ngira ngo ugire icyo tubwira kuri urugendo rwa Macron ese ubona ruzatanga uhe musaruro cyane cyane ko abakongomani bateze umutego ukomeye cyane kuko Macron akeneye Congo kujwa Congo ikeneye Ubufaransa Bwana François Ubufaransa buri muri situation mbi cyane mbi cyane ekonomi nini y'Ubufaransa iri baze n'ibihugu byinshi byo muri Afrika or ibyo bihugu byinshi byo muri Afrika ntabwo bigishaka yuko Ubufaransa bukomeza kugira emprise kuri ibyo bihugu or igihugu nk'Ubufaransa ntanuza nta richesse rwashobora kugira mu gihugu cyayo bitaturutse muri Afurika rero effort ya Macron yo kujya muri biriya bihugu byo muri Afurika kubera ko ariho ibituma Ubufaransa bumera uko bumeze ariho bituruka rero ni impamvu agiye kurana n'abareba bategetse ibira bihugu kaba ari muri za negotiations za petrol kaba ari muri za negotiations za minerais zimwe na zimwe urabona uzi yuko kuva nko muri Congo hari za minerais Ubufaransa bukeneye na none kugira ngo butangire kudevelopa industry yayo uzuko byinshi byakorwaga mu Bushinwa ariko ubu bashaka kubigarura mu Bufaransa or kugarura industry mu Bufaransa n'ufuka ko bagomba kugarura na les matières premières zatuma izo industries zifonctionne or izo matières premières ziri muri Congo ziri muri Angola ziri muri Gabon ziri muri Mali ziri muri Burkina Faso ziri muri Senegal ziri muri Côte d'Ivoire urugendo rwa Macron no kugira ngo ajye kureba ukuntu yashobora gukurekrea indi relation relationship nibyo bihugu byashobora gutuma Ubufaransa bukomeza gutera imbere kubera ko biriya bihugu bihagaritse burya ni imfashanyo yayo vis-à-vis Ubufaransa ekonomi y'Ubufaransa yamera nabi kandi niho bigeze ibihugu byinshi biri kuba independent y'Ubufaransa bikaba bishaka kugira ubu yo liberté yo choisissa ibindi bihugu bashobora gukorana nabyo rero bikaba ari ikibazo ku Bufaransa akaba ariyo mpamvu rero Macron president Macron ari muri byo yagiye muri ibyo bihugu kugira ngo anegosie niba atari exclusivité ya matière zimwe na zimwe zituruka muri ibyo bihugu umwe akabona ibyo bakeneye kugira ngo industry yabo yongere igaruke bakomeze babe quatrième puissance mondiale muri ekonomi numa no muri armeno kuba vuga gari ku ngusa resta verifie rero niyo mpamvu kwera ko ibyinshi babibonera ku buntu via Paul Kagame niyo mpamvu kubona Macron atari gukundana Paul Kagame kubyo ari gukora muri Congo wibuke ko mpora mbabwira bwana François
Paul Kagame ni le nouveau Bob Denard. Bob Denard ni inde ni wa mu mercenaire wo mu France wajyaga gukorera aba France hanze akakora ama coup d'état ariko bakavuga ko atari gouvernement wazikoze mu France ariko akorera aba France kugira ngo u France bukomeze bwo exploiter ibyo bihugu rero Kagame niwe le nouveau Bob Denard ou François ou França gabonye urumva yuko ntabwo Macron yagenda gufatira des sanctions ibihano kuri Paul Kagame kora ko mu bintu byose umuntu akora crimes zose umuntu akora comme tout bon policier muri logique ya investigation ikino ashaka kumenya ubwa mbere ni aki profite le crime donc gusaba Macron yuko akondana Paul Kagame ntabwo ibyo bintu Macron azabikora kubera ko azi neza ko crime zose ziri gukorwa hariya muri karakarere aribo bamutegeka kandi abanyafrika ntabwo tukiri ibicucu impamvu wabonye Kinshasa haba imyigaragambyo ibyo bintu nabyo tugomba kubibwira amakuru ko bigomba guhagarara agomba kubihagarika yuko tugeze mu yindi civilisation kandi iyo civilisation ntabwo izakomeza kwemera les pratiques y'ibihugu bimwe na bimwe byo muri Occident vis-à-vis de l'Afrique nuko mbona urwo rugendo rwa François rwa Macron muri Afrika ni rwo kugenda nanone kwa madua aba chef d'état b'abanyafrika kugera bakomeze bamuhe ibiryo kuri cyakiko cyazahabu nuko mibona bwa na François murakoze murakoze cyane ndabona igihe rwose twari twihaye kirangiye ngira ngo rwose turangize dukomoza kwirembera cyangwa guhanuka k'ubutegetsi kw'ingoma ya Kagame birimo birigaragaza keretse wenda abantu bijijisha cyangwa birengagiza ariko ibimenyetso bisabwa kugira ngo umuntu aba yabona uburyo ingoma ya Kagame iri mu marembera birigaragaza byose musoza rwose usigira n'ijambo usigira abanyarwanda kuko abo bose bagumije kwiruka inyuma ya Kagame na kriki ye bamwe muri FPR bakorana cyane cyane ko tuba dusaba ngo n'abo bantu bariya basirikare baba bariya bategetse umwe na bamwe bari mu maposition afata ibyemezo uyu ni umwanya wo gutangira kwitandukanya n'agatsiko kubera ko ibimenyetso bihagije byerekana ko ingoma ya Kagame iri mu marembera Bwana François nta kintu kindi cyitangaza Perezida Paul Kagame azakora yatuma cyamelora ubuzima bw'abanyarwanda cyangwa kizana irindi terambere ry'u Rwanda defini Kagame asubiye muri ya logique y'intambara ya kera niyo ubu ngubu arimo nta kindi kintu kizima Paul Kagame azaha abanyarwanda urabizi iyo uri umukozi baguha imyaka uzajya muri retraite akubwira ngo nugera kuri imyaka bazaguha retraite uzafata retraite maze kubera ko umaze gukora imyaka muri politiki nta myaka baguha ariko baguha des signes zikwereka yuko
igihe cya retraite yawe kigeze. Rero kuri Paul Kagame rero sinye ni zose zereka yuko nta kindi kintu Paul Kagame ashobora none guha Abanyarwanda atigeze abaha. Ye mwifuriza yuko yashira ubwenge ku gihe akavuga ati ngo niye legacy nzasigira abantu kubera ko magingo ya turi kuvuga aracyafite icyo gihe Abanyarwanda nabo bakomeze bihangane Kongo na none ikomeze yirwaneho ariko muri ibyo byose Bwana François icyo dushaka nuko amahoro n'umutekano garuka muri kara karere kandi abaturage n'abayobozi bo muri Kongo bazakora ibishoboka byose kugira ngo ayo mahoro n'umutekano agaruke nuko mbibona Bwana François murakoze kuba mwampaye uyu mwanya muri ikiganiro kuri radio ubumwe murakoze murakoze cyane Bwana Jack Baraka rwose ni izina rya radio ubumwe ngushimire nuko yankunda kuvuga buri mu general wese agiye intambara nyuma rwana yayitsinda kama marshal yayitsindwa agapfukama agasaba imbabazi uwo yahemukiye nkeka ko Abanyarwanda bagumya kwigira nyoni nyinshi nk'aho batarimo kubona ibitambuka mwarabonye ejo bundi Kenisa abaza Kagame ati murimo murabikinisha mubyoroshya ariko barimo baravuga ko we Kagame ariwe kibazo muri Afurika cy'umutekano muke tubwire niba turi mu ntambara niba ko ngiye kudutera twitegure Kagame nta kintu yashubije n'ubwa mbere yabazwa ikibazo nka kiriya ku butaka bw'u Rwanda byerekana ko mu by'ukuri umugabo ari mu marembera akikibaje muri byose nuko agiye kurangira nabi burya ngo kwambarira ibicocero aho wambariye inkindi sinzi uko bajyaga babivuga biba bitesha agaciro umuntu aba navuga ngo abanyarwanda n'abanyarwandakazi mwe muri mu myanya ifata ibyemezo ibi bikorerwa abanyarwanda murabizi ko muzabyishyura aba bana ba rubanda barimo kugwa muri misozi ya za Masisi za Rucuro mumenye ko hazabaho accountability ibyo byo mubimenye rwose ntaho muzahungira ubutabera mumenye ko teknoloji yabaye ndende ibikorwa byose biri on record twongeye tubwira abo bose bagumya kwijandika mu izi ntambara za Kagame mu buhemu bwa Kagame kuko aba bana bose bagwa muri ziriya ntambara n'abana ba rubanda n'abagabo b'abagore n'abapapa b'abana bahinduka imfubyi kandi uguye ku rugamba ntabwo Kagame amwibuka ukomerekeye ku rugamba turabizi ko bahita bamudemobiliza ibi ni ibintu tubona ko mu by'ukuri harimo n'ubunyamaswa ko nkaba nababwira ngo uko bigenda kose Kagame na FPR dufitanye urubanza nyuma y'izi ntambara zose kandi nongera mbabwira ngo insinzi irimo irakomanga banyarwanda banyarwandakazi mwe kwigira impumyi kandi mureba mwe kwigira abatumva kandi mufite amatwi yumva kubera ko nyuma y'ibi byose hari urubanza kandi abo bose babigizemo uruhare bazagira icyo basobanurira abanyarwanda uwo wishe Kizito hari ibyo azasobanura wafunze Musaidi hari ibyo azadusobanurira washimutse Rusisi Abagina azagira ibyo abazwa wafunze icyuma umunyamakuru wavugiraga rubanda uwo dufitanye urubanza wafunze Damange kubera ko yatabarije abantu muri COVID ko inzara yamaze abantu ubu nayo dufitanye urubanza uwishe Rwigara we rwose urubanza rwe rurateguye uwishe Rwabukamba abo bose barazwi iriste ni ndende cyane tugiye kubavuga ariko nkavuga ngo ibi byose hari ababibona kandi bagaceceka kandi bakarenzaho ariyo mpamvu uvuga ngo nyuma y'ibi byose nyuma y'izi ntambara Kagame na FPR abo iyo kliki bakorana ako gatsiko bakorana dufitanye urubanza
nimutayibazwa n'abanyarwanda muzayibazwa n'abakongomani nimutayibazwa n'abakongomani muzabibazwa n'isi yose kubera ko ahantu hose mwahakuze ibara ahantu hose mwarahanduje ariko nkaba navuga ngo ntari rarenga muramutse muri abantu bakunda igihugu bakunda abanyarwanda mwahagaritse izi ntambara mu mushoramo w'abanyarwanda kubera ko nibimara kurenga inkombe nkeka ko bizaba bibi kandi buri munyarwanda wese azabihomberamo ariko ikizaba kibabaje ni uko tuzaba twarabivuze izi ntambara zatangira kuva mu kwa kabiri kwa gatatu twakomeje kugenda tuburira abantu ko kwivanga mu izi ntambara hari abazabibazwa kandi koko ntabwo twibeshya muzayibona mutangiye kubibona abanyamerika bati Kagame na RDF muvemo abanyaburayi bati Kagame na RDF muvemo imiryango yose mpuzamahanga bati intambara za Kagame zimaze kwica abakongomani bari hagati ya miliyoni esheshatu n'umunani zimaze kugira impunzi hagati mu gihugu zirenga miliyoni eshanu mu gihe cy'imyaka icumi ibi byose ni ibyaha by'intambara bizabazwa abo bose bari mu gatsiko ka FPR kandi bavuga ari kwijyana ari nabo bajyana abana b'abanyarwanda mu izi ntambara nk'uko bisanzwe rero ibiganiro bya radiyo bumwe na Kadashira naho ubutaha mwari kumwe nanjye Francois Mutuye Mungu nongere nshimire bwana Jack Barrett twari kumwe kuno mugoroba murakoze. Merci.